Guys, noneho reka nkwereke impamvu udashobora kujya ku muproducer ngo agukorere indirimbo cyangwa se bigende bite. YouTube hari feature nshyashya yazanye yo gukora indirimbo kuri YouTube yayo, bitabaye ngombwa ngo ukoreshe AI muziki, indirimbo zo gukoresha AI. Byanzeho ikintu ukora, ukanda hano kuri short, ukaza ugahitamo video runaka. Izi ni video zanjye, uraza ukareba video ushaka gukoresha. For example, reka nkoreshe nk'iyi ngiyi nafashe ndi mu modoka. Iyi ngiyi bikanyikandeho nkore next. Hariya uhita ukanda next, ukaza hari add sound. Wamara gukanda add sound, urabona hari ahantu mu nguni, oh, sorry, ahangaha add sound. Wamara gukanda add sound, ukaza hano mu nguni hano handitse try AI cyangwa se create with AI, ukakanda ahita hafunguka ntuzi imeze gutya, ugakanda continue hano. Wamara gukanda continue, urabona hano hejuru uraza ugahitamo indirimbo ushaka. Hano hambere kuri genre hano uhitamo niba ari rock cyangwa se R&B cyangwa se niba ari hip hop cyangwa se niba ari iki. Aha hasi ikintu uza ugahitamo, uraza ugahitamo muri mixed nyine, ukuntu nyine iraza kuba imixinze cyangwa se ukuntu nyine iraza kuba imeze, niba iraza kuba ituje, niba iraza kuba yirukanka nyine, ukabisetingira hano hasi. Noneho hariya hejuru uhitamo naho ikintu kimwe. Wenda reka nkande kwira rock ya mbere hariya, urabona ko nahisemo rock n'aka ngaka. Uze hano uhitemo indirimbo ushaka. Iyo udashaka guhitamo indirimbo ushaka, hari ahantu nanditse mpesitinzemo ari amagambo, wowe uhita uhashyira nyine amagambo yawe y'indirimbo nyine ushaka gukereya. Warangiza ugakanda aha ngaha, ikaloadinga nyine. Hano iraloadinga, ugategereza nyine ukuzura 100%. Iyi ni AI ya YouTube. Hano ntabwo baguhereza cyangwa se ngo bakubwire ngo ntabwo waba monetize, kandi nyine uba warakoresheje AI yabo. Hano uba warakoresheje AI yabo kugira ngo nyine ukreye ziriya video zose. Nkwibutsa ko iyi ni 3DX. Niba ari ubwa mbere uyibonye, kora subscribe. Urabona ahangaha batuzaniye track ya mbere. Got this rhythm in my soul, but it don't Urumva track ya mbere ukuntu ivuga? Track ya mbere ni gutya ivuga. Kaduplayinge na track ya kabiri twumve ukuntu ivuga. Iyi ni track ya mbere, murumva karavuga neza nyine tu. Iyi ni track ya kabiri. My soul, but it don't feel like I'm home. The beat is dropping, lights are low. Nyine bro, wowe uhitamo indirimbo ushaka ukurikije n'ukuntu indirimbo yawe ushaka ko iza kuba imeze. Urumva iyo ni track ya gatatu. Dropping, lights are low. Got nowhere for Nyine zino zose, iyi ni iya kane. my soul, but it don't feel Nyine wowe uhitamo track ushaka bitewe na track ushaka. Noneho kanze turebe ikibazo abantu benshi bahise bibaza ati yakoreya no mu Kinyarwanda. Kanze tuze twandikemo ibintu by'Ikinyarwanda, turebe uko bari butubwire. Wenda twandikemo: ese byibuza waba ubizi ikuri mwiza biri crazy? Wenda tugarukiraho. Kanze mbyandikemo, turaza kugarukiraho kuri yukuri mwiza biri crazy, yeah. Kandi guys, numva ibi ntabishoboye mbwenge kuririmba, kuko byo nshobora kubishobora. Hanyuma ukaza ukandikamo ese byibuza waba ubizi kuri mwiza biri crazy. Hano urabyandika, wamara kwandika ugakanda continue. Urabona batubwiye ko ngo tugomba kwandika amagambo ya English. Ubwo rero urumva ino message ireba abantu ba nyine bakoresha Icyongereza gusa. No mu yindi video ndaje nkwereka ukuntu ushobora gutranslatinga, cyangwa se ushobora no kuba ubizi ukoresheje keyboard, ukandika ibintu byawe ushaka mu Cyongereza, bakaguhereza indirimbo ushaka, ntibazongere kuguhereza copyright ngo wakoresheje indirimbo y'abandi kandi wararebye ino video. Ubwo rero kora subscribe, ufungure inzogera. Niba ino channel wayibonye, ni code ni 3dex, uyu wumva ni Frank nk'uko bisanzwe nyine. Ubwo rero ahangaha ikintu uhita ukora, uhita ukanda next bisanzwe nyine. Wamara gukora next, ibintu byose bikaba byagize ute? Byakunze. Ugahita ureba. Mbere na mbere hari itangazo nshaka kunyuzamo. Reba, uje kuri channel yanjye, ugakanda hariya kuri channel yanjye nyine, nkakanda view channel, urabona channel yanjye nyine iracyari hasi pe. Mufashe twuzuze 1K, mufashe twuzuze 1K guys, ni imbabazi. Ubwo rero bye, ndabakunda, ciao, tubonane mu zindi video.